none bambohera amaboko inyuma barandongora, amaboko yanjye bayavunamo kabiri bayagira gutya. habuze iki kugira ngo bayisanire? Bakakomeza kunderega ngo bazansanira, ngo bigeze barangerurira ko ndi umuhutu. Ngo ntabwo nigeze ncika ku icumu, nzabwire bene wacu izo nterahamwe zize zinyubakire. Bakunzi bacano yacu mu Murabyo TV, twongeye kubasuhuza, turabakunda cyane, turabishimiye aho muri hose mu mpande enye z'igihugu cyacu, mu ntara zose z'u Rwanda. Turabashima cyane kandi muraba agaciro kuri twebwe. Turashimira cyane abari hakurya y'imbibi z'u Rwanda, abari ku mugabane w'Uburayi, impande zose zitugose, abadukurikira bari kure cyane mu bihugu byose tutari bubashe kurondora. Turabizi ko mudukunda kandi mudukurikiye muri benshi. Ni ukuvuga ngo iyo muri kuturebera ibiganiro byacu mukabitega amatwi, mukabikurikira, mukabyumva, muba muri kudutera inkunga ikomeye cyane. Niyo mpamvu rero natwe tubashimira buri munsi uko bwije nuko bukeye tuba turi kumwe nawe. Turongera rero gukomeza kubararikira bya biganiro byacu n'undi tubategurira kuri politike y'igihugu cyacu, ari nako tugenda tuganira n'abaturage batandukanye ku mibereho myiza y'abaturage, twerekana aho babangamirwa hamwe na hamwe, kandi n'abandi bakeneye no gukorerwa ubuvugizi nabo tukabazana mu biganiro byacu. Turongera kubibutsa rero ko mudukorera like na subscribe ku biganiro byacu kugira ngo bijye bikomeza kubageraho muri abambere, abatarabikora kandi ababikora bakomeze n'ubundi babikore, n'abatazi kubikora bakadukurikira gusa bakatureba nabo n'abagaciro. Turabashimira cyane. Uyu munsi rero dufite umutumirwa, ni Yakaragiye Francine, ni umuturage, ni umubyeyi, atuye mu karere ka Gasabo mu murenge wa Kimironko, akaba atuye mu mudugudu watujwemo imfubyi hariya mu mudugudu wa Kimironko. Hanyuma rero uyu munsi turagira ngo aduhe amakuru yamuzinduye kutugezaho. Twamubonye afite agahinda, ababaye cyane, ariko uyu munsi turagira ngo tubapfundurire agaseke maze mubone amakuru meza atariho ivumbi, atariho umukungugu. Reka rero ntangire muha umwanya abibwire maze mukurikire. Francine, turakwakiriye hano muri studio z'Umurabyo TV. Turagira ngo banusuhuze abadukurikiye. Ngewe banyakubahwa muraho, nongeye kubasuhuza, nitwa Yakaragiye Francine, nkaba ndi umubyeyi w'abana 5, nasigaranye 9. Ubwo 9 muri jenoside banyiciye umugabo, ariko nta mahoro nagize. Ngewe nahunganye n'umuryango wanjye, abana banjye ngewe Yakaragiye Francine, abana banjye 5, umugabo wanjye twamusize ku isambu tuzi ko turi bukurikirane, muri yasamagaye n'undi agasamaye. Njyanye n'umuryango wanjye Kabgayi, duhungiyeyo. Ngewe igihe duhungiye Kabgayi, ngeze mu rugano rwa Kabgayi, bamfata ku ngufu, bambohera amaboko inyuma, ndari n'amaboko ngaya barayaremaje. Ubu ngubu ngenda ntya, ubu ngubu byabaye gutya n'imiheto. None bambohera amaboko inyuma barandongora, amaboko yanjye bayavunamo kabiri bayagira gutya. Abo baguhumukeye se bagukuriye ibintu bibi ni bande? Ni interahamwe mu rugano rwa Kabgayi. Ntunganya abana banjye bakajya bambwira ngo wowe ugiye hehe, ngo nawe uri umututsi. Nindi wenyine kuko n'abatutsi bene wacu barambwiraga ngo nigi wacu hariya ku kivumu cya Mushina Nyeringi, wacu ni Gitarama mu karere ka Muhanga, ngo ningende ngi wacu ngiye mu bahutu bene wacu, ngiye ntacyo bari buntware. Ndareba sanga abana banjye, sanga bene wacu benshi ari ibisari, sanga bazanyicira abana, kandi unyiciye abana ngiye ntabwo twakumvikana. Ngiye nta n'ubu kandi noneho ndareba bati wegenda, ni basaza bawe ntacyo bazabatwara, ni baramaze. Ngenda hunga ndakomeza Kabgayi, nibwo bamboheraga mu rukani Kabgayi. Hanyuma bandongora ku ngufu, bamaze kundongora ku ngufu bamvunya akaboko, igufu bararerekanye, inkoko rijya imbere gutya, inkoko riraza ijyamo imbere hano bakigonyonjoye. Ubu ngubu yongize gutya ndavunika, yongenda gutya, ubu ngubu meze gutya nta kibazo mfite.
ntabwo nazamura ngo ndyamanye. Ubwo ngubwo ndagenda tugeze i Kabgayi tubayo, ngewe uko nahamereye imimerere nahabereye naratotejwe cyane bihagije. Hari nubwo nigeze kwirwaza mpera mu buriri kuko ndwara sima, maze guhera mu buriri kugira ngo batanyicira n'abana bari mu kubashaka, bacagaga abasore bashaka n'abakobwa bakabarongora. Inabwo buhamya mfite muri Arusha ubwo bandoteje ngo nagiye gushinjura interahamwe. Ntabwo nabameretse abana b'Abatutsi ngo njye gushinjura interahamwe. Ubwo ngubwo abo bari bagiye gushinjura inde? Nagiye Arusha gushinja. Yabagiye gushinja? Njye nari nagiye gushinja. Nashinjaga interahamwe arizo zandongoreye mu Rwanda rwa Kabgayi, arizo zarongoraga abakobwa ndeba. Njye sinjya mbeshya, ndakijijwe, icyo mvuze cyose nshaka ikintu cy'ukuri. Noneho ariko ababikoze bo narabarebaga ariko simbaza. Noneho ngewe ndi muri ntuza militari ya kabiri, niyo nshinja Arusha. Ubwo abantu mvuye Arusha, abantu babanje kuntoteza nakinzu kuri farire, ndi umusazi uko nagakubiswe. Umugabo wanjye bamaze kumwica 9 kare bambwiye ngo kare ya bidari bamwishe. Yishwe nabandi? Yishwe n'intera. Bamwiciye se ko bavuze ko ari waramusize? Bamwiciye waci Gitarama mu Rutobwe, aho napfakariye ndi Kabgayi narajyanye. Uhunze se mwe mwajyanye ko bavuze ko ari waramusize? Najyanye n'umugabo n'ababene wabo. Wasigari arasigara. Asigara he? Nyina asigara inyuma, twebwe turamutegereza turamubura. Buri muntu yajyanaga ibyo n'undi akajyana ibyo. None uwo yaje gusigara baramwica? Yasigaye rero we yihisha mu bihuru. Yihishe mu bihuru, baranamubitse pe ku buryo bamwishe Kagame ageze ahantu hafi yaho Ikeza. Hanyuma baravuga niho bamwiciye interahamwe zaturutse i Kigali nizo zamwishe. Ubundi abandi bari baramubitse, yari umugabo mwiza pe ku buryo n'ubu ntawe nigeze nongera gushaka. Ku buryo ukandagiye n'iwanyu nakuhitana ngewe kuko ubu wamusimbuye Yesu niwe mugabo wanjye. Urakoze. None reka tugende gaciye. None rero reka tugendane. Ubwo waje kuva i Kabgayi n'abana bawe uragaruka i Kigali? Naje kuva i Kabgayi ndagenda ngi wacu, tuje mu nkambi. Umwana wanjye aza gukora gisida. Hari umwana wanjye ufunze witwa Nisigizwe Jean d'Amour. Ubwo yaje gukora gisida nawe ari byahuye na by'Icyenda n'akarere baramukubise baramuvunagura. Umwana wanjye Nisigizwe Jean d'Amour ko atwara igare, aranyonga gafite imyaka 7, akora gisida acika ukuboko kuvamo. Kumaze kuvamo asigara gati ka hano tujya i Kabgayi baza dogiteri uriya Bosco wa Kabgayi ati uyu mwana ari kuzaba Rwanda rw'ejo akazakorera igihugu. None uyu mwana yacitse akaboko agumyanga. Ubwo tubona aratwirukana mu bitaro, baramubwira ngo azatungwa n'ikiko nyina ari umusaza ageze gupfa 94 n'aba bana ruhanye. None ubwo aruhanye abana akaba ruhanye abana kandi ukabureba ari umusaza ageze gupfa kare, aba bana azaba mazi Kigali azabashobora kugira ngo avurirwe CHK. Ageze CHK batazabashobora, natabashobora n'ibyo. Ndaso aransohora ndagenda ngira Imana, mbona Imana izanye umuntu, Imana ikuye Kigali w'iwacu Gitarama w'umurokore, nkaba narinwe muzi twarasenganaga. Ahita njyana rero, ahitamo amafaranga, abareba kunjyana nabo bana uko dusa biramuyobera. Bimuyobeye atujyana inuza. Ahera ko amafaranga ndagenda ndatega, maze gutega n'udusafuriya twacu n'abana 5 turatega turagenda ni Kigali. Tugeze i Kigali mu bitaro badushyira abana babashyira hariya muri voka, nanjye banshyira munsi y'igitanda nkajya ndyamaho, umwana bamumanika mu gitanda. Baramuvura amezi 8. Nkajya ngera hano nkajya njya hano mu ntuza Nyarugenge, bavugaga komine Nyarugenge. Iyo komine Nyarugenge ireba ukuntu ufite igisima hano ku kaboko, ireba ukuntu wa mwana barayoberwa. Nkajya ngenda bakajya bamuduhungura.
bamuduhungure bigeze bampa n'igipapuro bya bindi bafata ku gataro batangiye gufata kera bya bindi bafataga ku gataro kera bahera ko barabimpa bampa agapapuro ngo njye mfata imbuto nshyire wa mwana bimwongerera amaraso kugira ngo bimwongerere amaraso mpera ko umwana nkajya njyeyo gutyo noneho bigeze aho Nyarugenge ibitaro biransohora buri ngende amezi 8 ashize ngende nzajye ngira ngende Yesu ngende nzajye nza kumuvuza nibwo bambwiye ngo ngende nzajye nza kumuvuza hanyuma umwana ahera ko ndagenda ngurisha inzu yari iri mu cyaro hasigara ikibanza nacyo barakimuguza ikibanza bari barampaye ngo njye mpingira abo bana uko bari barabiduhaye hari Imunyinya hari hoteli ku muhanda Imunyinya hari kuri hoteli mu muhanda ugana Imunyinya uvuye hano hejuru ya ujya mu cya kabiri hari Imunyinya hari hoteli iri mu muhanda ikibanza kiri haruguru ni icyanjye barakinyaze naje Kigali kuvuza umwana umugabo arakorotira uwitwa Deusi Basenga Deusi barangura ndaburana baragitwara yarahaguza kurotiriramo abandi baramubwira batana ahantu naho uyu mukecuru nza kuvunika ndongera ndavunika mvunitse ariko reka twihute cyane nikwe gutera igitaramo ndashaka kumenya ugarutse Kigali ugarutse uti naho ushaka twinjirira neza ngarutse Kigali n'abana batanu ubwo babana batanu nahise nsohoka mu bitaro nsohotse mu bitaro igihe nsohotse muri bya bitaro ngira gutya ndavuga rero navuga kubera ubwonko mfite bimwe bikajya kunyibagera kubera narari nyine niyo babrande kugira ngo mbwira wagarutse Kigali ute watuje ute mu mudugudu ubwo ngubwo bambwiye ngo usohoka umwana amaze imyaka amaze amezi 8 mu bitaro noneho rero nge naragurishije yanzu nari ifite mu mudugudu yari ukwaye ikibanza kiri ukwacyo noneho aranyigurishije njya gukodesha kugira ngo nyambone uko nvuza umwana ndagenda ndakodesha maze gukodesha mpera ko bayimpaye ibihumbi 300 mpera ko ndakodesha maze gukodesha ngira wa mvuza umwana noneho nkajya ngira gutya nkajya nyine babayobozi ba Nyarugenge ubwo sinongeye gutaha igitaramo ubwo bivuyeho ndagenda ubwo babayobozi ba Nyarugenge turaganira tumaze kuganira nabo abanyobozi ba Nyarugenge bangira inama bumva ibibazo mfite n'ukuntu nari meze nk'umusazi ngize ubupfakare ngize babana nangaranye nabananye nabo mu bitaro tugize uko tumeze uko baramyushya bati rero ubwo najyaga muri farije bakajya bankubita bakanshitura inzara bakabwira ko mfite ibizuru ibintu nk'ibyo noneho babandi hari umucika cumu ushinzwe abacika cumu Nyarugenge uhareka na burugumesitiri nyine noneho rero bangira inama ngo ikibazo cyawe nk'uko nawe wambwiye tuzaze icyo kibazo tuzakigukemurire tuzaganire twumve ikibazo cyawe noneho barambwira batuza Kagame azaza ejo bundi yo kabyara yo gaheka arakagira amata yepfo y'inzira no haruguru y'inzira ubu ngubu tungana no mu myaka Perezida Paul Kagame yavutse navutse 5-7 avuka nawe niyo yavutse mfite imyaka 64 niko bambarira Yesu n'umugabo wapfakaze rero watuzaniye Kagame aradutabara maze barambwira bati uko mvuga gutyo niko nanavugaga noneho barambwira bati wowe uzaze Kagame azaza kwiyerekana muri ka Kigali noneho niba kubwira ngo igira abasirikare ntuzabatinye kuko nari meze nk'umusazi rwose igizwe n'ubwo bupfakare n'uburiki bw'abana mfite inshoreye gutyo ahera ko agera gutya niba kwirukana wowe uzagere gute uzamwegere gusa n'ikibazo gutwara ngenda rwanye mnegera abasirikare bakijya bavuga ngo Kagame mumurekaze abonye nangenda musanga mumurekaze afite ikibazo areba n'igisima mfitaho mumurekaze ndamwegera umubite byawe ndabimubwira mubwira yuko napfaka 9 kane bagicumuga 9 kane sigarana abana 5 mubwira yuko umwana wanjye yacitse akaboko mubwira ko nagira bomba kandi sinjaka
gusubira Igitarama nabo babanje kumahana. Noneho rero Kagame ahera ko agiye gutya ati umuntu kuzi Igitarama ninde. Umuntu nzi Igitarama rero n'uwitwa Desideri Nyandwi yari perefi wacu Igitarama. Ibisozi bishize amaze no kukira n'uriya mwana we akagarura umutima akagaruka iwacu mu cyaro akagaruka iwabo mu cyaro hazagira umutwarira ahantu niko bukabasaba yamubwiye ndakijwe ntago nyambeshye kandi ndabyibuka byose ahera ko mpera ko gira gutya Kagame ahamagara Desideri Nyandwi ahamagara burugumesitiri ahamagara bazivamo ahamagara ushizwe abacika cumu ahamagara amaze kubahamagara ati mwese urebwa n'icyo kibazo wari wese mumuganirize mu mutega amatwi mumuganirize mu igihe azaze mumwumve ntamara icyumweru atarabona igisubizo hariya. Ubwo Kagame yahise agenda barambwira bati ejo kare batuzinduke kare kuko narariraye baje ku kazi nahageze burugumesitiri wa Nyarugenge asanga narayaho n'abawundi ushinzwe abacika cumu aho ngaho Nyarugenge ahera ko bandikira barakabaho bandikira Farije bandikira mbwira ndumva Avega Porofame twese hamwe Farije urebwa n'icyo kibazo wari wese agikemura. Ako kanya babonye bati byaturutse kwa Kagame bahise banzana baza kuma inzu bayiguhaye wabaga ufite abana batanu mu mudugudu w'Intashyo hano Kimironko mu mudugudu w'Intashyo ufite abana batanu agahinda mfite ufite abana batanu ariko ndabigwenda bishimira Imana na Perezida Paul Kagame yo kabyara yoga yeka ufite abana batanu bamuhaga inzu yose hanyuma inzu ufite mu bukarabiro nawe zingira ukarabiramo yanzu ifite dushe bakarabiramo ifite igikoni naho abana baryama mbiza ariko bampaye ibyumba bibiri bitagira shinge na rugero ariko nabyo ndabishimira Kagame ndabishimira data twese ushobora byose na Perezida Paul Kagame yamukizeho. None rero ibyo dusubire mu gato umudugudu bahugiye kutuza ubundi usanzwe utuwemo n'abantu utuwemo n'imfubyi zibana uwo mudugudu ukuntu bawunshyizemo ndi umupfakazi imfubyi z'abana ba jenoside abana ba jenoside mbona nyine umupfakazi wa jenoside nubwo banyita ngo ndi interamwe ntago ndi interamwe yewana nawe ufite icyemezo cy'uko ndabifite ibyemezo ndabifite biri hano icyemezo cyanjye ngiki cyabacitse ku icumu mfite n'ibindi bishyashya bindi nanone nakwiye wacu Igitarama bakomeza kuvuga ko ni interahamwe nuvuga ko iki ngiki wagihawe n'akarere ka Gasabo iki nagihawe n'akarere ka Gasabo gikomoka ku byo bantumye iwacu Igitarama. Noneho se inzu baguhaye wayihawe kubera abana nayihawe kubera ngewe ko nahunganya abana banjye babacika cumu nyihabwa nk'umucika cumu wa jenoside. Noneho rero inzu barayiguhaye ugiye kwituramo n'abana bawe bayiguhaye mu mwaka n'ubutibuka bayimpaye muri bibiri bayiguhaye mu mwaka w'ibibiri muri bibiri ubana n'izo mfubyi mbana n'imfubyi ndera ndetse n'undi mwana natoraguye mu bigori namwise atazi n'amazina ye yitwa Eric Maniragaba ejo bundi barangambaniye ngo ntazasaba indezo mwana namukize mu ishuri ryiza rihenze rya privé ejo bundi barangambanira bamuhanga uwitwa ngo nise niba atari na se simbizi barangambanira umwana bamuha abandi hano Kimironko mu kagari ka Bibare barakugambaniye baramutwara baramutwara ariko ubu sinigeze mwikuraho kuko umwana ninjye yanditseho no mu mashuri yiga ndacyamufite no ku cyiciro hano mufite we yitwa Eric Maniragaba ntago ari ubushobozi ni ubushobozi bavuga ngo ntazakindezo noneho rero yanzu yibayemo na n'ubu niyo nkirimo ariko ni ku gasozi inzu yarasambutse dore ukuntu yasambutse ahangaha naho ntuza yaze kunsura umuyobozi wa Farije Regis
yego none se rede ko mbere hano n'ubundi cyane aha ngaha yari yarasenyutse uwitwa Regisi umuyobozi wa Farije bataramufunga yamaze ukwezi baramufunga, n'akarere karansuye, na Vega yaransuye, nayibuka yaransuye, ntawe utaransuye. habuze iki kugira ngo bayisane bakakomeza kunderega ngo bazansanira, ngo bigeze barangerurira ko ndi umuhutu, ngo ntabwo nigeze ncika ku icumu nzabwire bene wacu izo nterahamwe zize zinyubakire. kandi ufite icyangombwa cy'abacitse ku icumu? ngo iki ntabwo cyemewe, ngo kuba mfite icyemezo cy'abacitse ku icumu ngo ntabwo aricyo gituma mbo umucikacumu ngo ndi umuhutu. ngo ntabwo uri umuhutu. ukabibwirwa nande? nkabibwirwa na uwabimbwiye ni umugabo ndamwibagiwe. ni sosiyale w'akarere ka Gasabo. bamwita ndewe ndamwibagiwe. ubwo uwo mugabo ni nawe sosiyale mukuru washinzwe, niwe directeur. n'uriya mudamu witaye ejo bundi, uriya mpagaze hejuru ambwira ngo wamuca, ngo uravuga ngo uri iki, uriya Stefania ngo uri iki, ngo yakarage ngo ni n'uwo muhutu koko, ngo wigeze ucika ku icumu, ngo waricitseho kwandi, ngo ese ko barapfakaye 94 ngo nicyo cyatuma ucika ku icumu, ngo wari umuhutu wongere ngo umuhutu, ngo n'iriya nzu ngo baba barayikwatse, ngo barayatswe, ngo nuko ngo ayihawe, nkawe yavuze ko nayihawe na Perezida Paul Kagame, kuko hariho hose na murata n'ukuri kw'Imana. kandi umuntu yirata, ngo umuririmbyi yaravuze ngo umuntu ashimira uwamugabiye, undi agashimira uwamuhaye inka, ngo ariko ngewe ndashimira umwami Yesu, ngashimira Perezida Paul Kagame yangiriye neza. inzu bazwisana kubera iyo mpamvu. ubu ko ndiho rero ngewe n'ukuntu mbabwira ni ukuri ikintu kintera agahinda. ubu yakaragiye Francine, umugabo wanjye yitwaga Karigiya Midaride. ngewe ikibazo nuko nagiye ibyo bahuye nabyo bantoteza, bamenyeho inkari. abo ni bande bagutoteza? bamenyeho inkari witwa Widuhaye Venansia, umucikacumu tugabana iyo nzu, waje arayinyambura, baraje barayinyambura, bamaze kuyinyambura bamushyiramo, kandi we yaje nyuma, twe twaragezemo kera barahatinye ngo interahamwe zizaza zibasangemo, ninjye wanahabanjije. nge n'uwitwa Letitia n'undi mukecuru witwaga Rehukade wa Kamuga wo mu Ruhango, na Letitia w'Ibugesera. ariko se abo mwabanaga mu mudugudu bacitse ku icumu rya Jenoside, mwari mubanye mute ibindi mibereho, mubanye mute, muracyana abana kandi reka na n'ubonye tumurozi, yewe izina mfite nitwa umurozi. nitwa umurozi yakaragiye, nitwa umurozi, kandi umusazi yakaragiye w'umusazi, yakaragiye w'umurozi. ese umusazi arasara kandi akanaroga. none se iyo nzu uburyo yasenyutse, duha ishusho y'uko imeze, si biko tuzaza no kuhareba. ubundi bimeze bite kugira ngo wumve ko inzu baguye mu mwaka w'2000 tugeze mu mwaka w'2021, wumva ko inzu imaze hafi y'imyaka 20 inarenga? iyo nzu yasenyutse gute? ni ukuri inzu zacu zirakomeye pe, zirakomeye, zubatse neza, zifite za sima zikomeye ku buryo nanyume ntakwemerera. ariko imbaraza zirashaje, bazisanye kabiri. noneho ubundi nanone inzu ukuntu ishaje, amabati hejuru ni ku gasozi. na Vega yaransuye, na Indejizo yaransuye, iratutubiza ni ku gasozi. hari n'umuvandimwe wamaye matera, ndara hasi n'ubumuga bwanjye mfite. noneho uwo muvandimwe ampa matera yayindi y'imisumari. ubu ngubu kubera kuvirwa njyama igice kimwe, kubera ya misumari ibamo hagati na bya biringiti, ikibuno kikajya ikindi kikajya hariya. njyewe ikintu kintera agahinda ni ukurara mvirwa no kuha amazi mu nzu. ikindi kintera agahinda ni ukubona Kagame yaradufashije, baduhaye sare hariya mu mudugudu, aho rwose ntawe wigeze ansiga inyuma, babagaburiraga ibiryo babafashije, nanjye nkabibonaho n'abana banjye.
icyo baduhaga cyose nanjye nakibonagaho ntabwo bigeze bakinsigaho inyuma ariko icyo bansigaho inyuma ni ukugira ngo nk'ubu ngubu abandi bakize jenoside ariko ngenda cyayifite n'abana banjye turigunze turabatindinya kujya inzu ndayifite pe ariko naba mfite inzu turabakene ndya ari uko nirukanse kandi mfite ubumuga bukomeye ndwara sima ndwara diyabete ndwara imivuduko nivuza indera uyu mutwara arangije farije n'imvuza ariko bakanye nubwo banyihakana ariko se tugarutse kuri ya nzu yasenyutse wabibwiye abayobozi bababwiye yuko bagiye bagerageza kukumvisha impamvu batayisanye abayobozi mu nzego z'ibanze bo ntacyo bakora kuri ziriya nzu nk'abawe mu nzego z'ibanze baravuze ngo bo nta bufasha babona bwo kuyisana ngo kandi nduwafarije farije niyo ugomba kugusana n'ubusize nibwo yansaniye kandi noneho uhagarariye farije mu karere we yakubwiye ko badashobora gusanira kubera ko umukuru uhagarariye farije yaransuye mu ntuza muri farije aribo bansuye Regis ariwe wubakiraga abapfakazi aza kunsura bavuga ko ndi umusazi bavuga ko n'ikindi agomba gusanira uwo nguwo bari sociale ubwo ngubu uwo sociale uwo ngo yagiye kumbwira arambwira ngo ntago yigeze ucika ku icumu n'abandi ba sociale bandi bari kumwe nyine abo ngabo barahari mu ntuzo aho ngaho begeranye barabivuga bavuga yuko higeze ncika ku icumu ku buryo nanasaze cyagiye mwumvaga cyagiye bavuga ngo akarere kagasaba kabaye kanyuma narasaze nkajya mbwira bamaze kuvuga ngo ntabwo nigeze ncika ku icumu ngo nuko nigize ngaho noneho birambabaza ngo nyine abana banjye twari kuba bese kuri Kigali tuvuga ko twacitse ku icumu kandi tutarigeze tuza guteka imitwe ko twacitse kutuma tutarigeze turicika kandi mfite ibyangombwa kandi iwacu buri gihe bivayo ku buryo na minisitiri yanyohereje iwacu Gitarama ngiye kubimurengera minisitiri amnumi iwacu Gitarama ndagenda ndongera nzana ibindi bishyashya ndongera ndabibaha bati noneho ni ibingibi mbizane bati noneho ni ibingibi nibwo rero uriya Stefania ngo nushaka uzagenda ubwire bene wanyu ngo ufite uko wawe azagusanira ngo ntabwo yigeze ucika ku icumu ahubwo yagize amahirwe kuko batayikwambuye none rero twebwe ngewe ikintu cyambabaje ni ukubona abandi bariho neza twebwe turabakene singira aho ndyama singira ikintu kiranga iwanjye ni amajerekani abaturage bagiye bama kiranga iwanjye ariko nubwo uri umukene nta mutungo ufite wenda rimwe na rimwe ukabona n'ibyo ugaburira abana ariko byibuze umutekano urawufite ntawe ugutoteza ntawe ugukubita buri gihe mba ni muri ribu nuko bampindura umusazi utotezwa n'abandi ntotezwa ubu natotezwaga n'abacikacumu barimwe abo tubana mu mudugudu hari n'undi mugore witwa bavuga yuko mbese ngiye barancagwe ngo ndi umuhutu yebwe ibyo bo barabisobanura ko ari igiterahamwe mbese nuko mba nanga kuvuga ngo noneho rero hari uwitwa ngo ni umunyabuzima we nigeze no kurakara mushyira ku mugaragaro ku buryo ibyo akorera abandi atabinkorera ubwo nguwo w'umunyabuzima bamwita Mama Cyubahiro ariko ubundi yitwa Dasheri ku buryo n'ubu bavuze ngo ninjye kwikingiza bari no naho bakingira nge nanze kujya keretse leta imwe ari inshore yikanjyana ngahagarara hariya bakankingira nk'uko bakingira abandi nge nzi ko bantera urw'amazi ngapfa kuko nge nta muntu nkunda muri uriya mudugudu rwose mu mudugudu nta muntu nkunda n'abapangayi bajemo abenshi baragiye bazigurisha wa wundi wajyaga nkubita kamena w'inkari ubu yagiye muri Kenya ngo yarampunze ngo nige yahunze kandi yarantwariye n'ahantu none se ntabo mu nzego za leta bajya gutoteza uretse abo muturanye abaturage abo mu nzego za leta bantoteza n'uwo sociale wanyitse ko ndi interahamwe ntabakubita ko nkubita gusa maze baraza tukaraduterana n'amabuye bohereza n'abasinzi ngo bitabafata bakabahereza bakantera amabuye abantu babikora ni mu ntuzi
nabo bo mu karere nabo bose simbizi sinabishobora ntabyo nabona. Noneho rero tubona wambaye badge, tubona warabonye n'akazi, ibyo bimeze bite bigufasha gute kubaho? Nge nigiriye muri presidence, ngiye muri presidence kubera ko nakubiswe natotejwe baramena amatako no kumburanira naburaniwe na CNLG yo kabyara yo gaheka. CNLG iramburanira, imaze kumburanira ahubwo nuko bamwe baje kumpa uwakubiswe no gutotezwa n'ikomeretsa bampa 230 narakubiswe n'abantu batatu nkubura mu muhanda uko abakubise ni bande bankataga amafaranga nkabyanga. N'uwitwa Munyankindi akora iki gashinzwe iki? Ani security bariya security banubo eteriseke ye bariya bo kwa baba munsi y'umujyi hariya munsi akuno yo kwa Rubangura ye muri icyo kigo cyaho bakagukubita bakuziza barankubita mbese barangambaniye barankubita banyambuye ibihumbi banyambuye imyaka 2 nabivugiye na Nyandungu. Inama yateranye yose yateranye y'abayobozi bose bateranye na presidence yahaje nyine bamvuga ukuntu bandegagije banyambuye imyaka 2 nkubura mu muhanda banyambura amafaranga imyaka 2 noneho bayanyambuye ya mafaranga. Noneho babandi mu kugira ngo bakajya banyurira ngo nagiye kubareka bashaka ukuntu rero bankura mu biranga bashatse ukuntu bankuramo bagasanga akazi naragahawe no muri presidence kuko nagiye muri presidence witwa Manuel ni wavuze ngo bajye bampa ibihumbi oya byo ni byanyuma nabivanze nahacyo. Noneho rero ubwo akazi ufite nabonye wambaye na jere nyine mu mukongo nakazi ko kuri ku muhanda nakazi ko gukorera ku muhanda kandi nabwo ndayikesha Perezida Paul Kagame. Ayo mafaranga se iyo yahembwe ni yagufasha kubaho? Ayo mafaranga yo yahembwe bampemba 30 ariko siko gaciro kanye niko basuzuguye. None aka karadiyo se kagufasha iki? Nako se ni Perezida Kagame akaguhaye? Aka karadiyo nagakuye mu mafaranga Perezida Paul Kagame yampaye akazi kwiyatabariwe ntago nari kubona aka kazi nubwo bamaduke ariko ndadushimira Perezida Paul, ndadushimira Imana na Perezida Paul Kagame. Aka karadiyo kagufasha iki? Aka karadiyo ndirimbye indirimbo z'Imana na ndirimbo ya Perezida Paul Kagame Paul ndayibyina ngashiraga yindi yo nicaye mu urakoze cyane rero turagushimiye akaradiyo France no kugira ngo nzizo duhaye ariko ufite n'icyo wifuza n'ubundi washimiye Paul Kagame waguhaye aho kuba nubwo bakubije umutekano ukaba udafite n'ibyo kurya bihagije ariko baguhaye n'akazi ariko turagira ngo ugire ijambo wenda rimwe uvuga wumva uri gukora ku mutima wawe wibagiwe ushimire n'uwo ushaka kongera gushimira hanyuma dusoza ikiganiro. Ijambo navuga ndashimira mwebwe mwese mwabashije kumpesha agaciro ngashimira Perezida Paul Kagame wampaye agaciro yo kabyara yo gaheka tungana no mu myaka ko yavuze 5-7 nanjye navuze 5-7 mfite imyaka 40-64 ariko none ariko icyo nabasaba abavandimwe mumvuganire ku mwana wangiye kurengana ngo tuzire uko turabatindi nyakuki kuko banzitiriye umwana ari mu munyururu azira ubusa atazi ubuyobozi neza nta n'ishuri yize usibye icyongereza yize mu bakoreya. Ubu mwana wanjye n'ubu no gusara nasara kuko nataye umutwe ngiyewe ngize kuba narataye umutwe ko napfushe umugabo wanjye kiyenda kandi abisi ntibanyiteho bakamena w'inkari ariko Kagame yampesheje agaciro yo kabyara yo gaheka. Urakoze cyane arakabyara kandi mwese Imana ibaha umugisha Imana ijye bahera hepfo y'inzira no haruguru y'inzira. Urakoze cyane yakarenge Francine rero turagushimiye ku kiganiro cyiza duhaye kandi ubutaha nitwongera no gukina tugatumira uzatwitabe turagushimiye cyane. Bakunzi bacano yacu Umurabyo TV twongeye kubashimira ibiganiro byacu nakagaruka muramwumvise yakarenge Francine na urugendo rurerure yakoze inzira y'umusaraba
kuva 1994 ubwo interahamwe zamaraga kumwicira umugabo we kuko yarahigwaga mu gihe cya jenoside yakorewe abatutsi, yasigara umupfakazi asigana n'abana 5, aza guhabwa aho kuba ahabona ndetse bimugoye cyane ahaheshejwe na Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame, ariko nubwo yahabonye nta mutekano hafitiye ndetse nta n'ibyo kurya bihagije afite kuko ni umukene nibyo nkuko abyivugira, ariko ikimubabaza cyane nuko akomeje gutotezwa muri uwo mudugudu atuwemo, yitwa umuhutu, yitwa interahamwe, yitwa amazina atamushimishije, kandi n'inzu ye ikaba yaramusenyukiyeho, ariko yakwiyambaza ubuyobozi bakanga kumusanira bavuga ko atigeze acika ku icumu kandi afite ibyangombwa byose bigaragaza ko yacitse ku icumu kubwo umugabo we wahigwaga, ndetse n'abana be bakaba bafite ibyangombwa byerekana ko bacitse ku icumu, bari bakwiye koko no guhabwa inzu nubwo batayihawe mu buryo buciye mu nzira nyine zakagombye, akayihabwa mu buryo buciye mu nzira zo gutabaza Perezida wa Repubulika. Turabashimiye cyane rero kandi turabakunda, turabibutsa kugira gukora like na subscribe ku batarayikora, kandi turabamenyesha ko ibiganiro byacu ari akagaruka, no mu kanya turaje turi kubategurira ibiganiro bya politike bicukumbuye kuri politike y'igihugu cyacu. Dufite akazi kenshi cyane muri uyu mwaka nk'uko twabibasezeranyije, ntabwo turi kure yanyu, tubari hafi, turabakunda kandi tubahoza ku mutima. Ciao.